Donc, je tiens à vous poser. Il y a umwegereye ukamukomeza ihungabana ni uko rigenda rigabanuka. Ikindi ni uko buriya umuntu uwo ari we wese kabone n'ubwo yaba yarahungabanye abafite ubushobozi muri we bwo kwifasha. Hanyuma rero ni ngombwa ko akenshi tubigisha tubaremamo ubudaheranwa bishatse kuvuga ngo bishakamo ibisubizo byo guhangana na bya bintu bibarimo. Ni ngombwa rero hari gahunda zitandukanye zo kwegera abo bantu bakumva muri make ibibabaho, hanyuma bakagerageza no kwiremamo ibisubizo kugira ngo bahangane na bya bintu bibarimo. Ikindi ni uko ngira ngo Josiane yabivuze, kandi nubwo abenshi basa naho badafite imiryango, twavuga imiryango karemano, ariko twagerageje gukora imiryango y'impangano, tuvuge wenda muri GRG na ARG bafite imiryango mu by'ukuri, aho umuntu wasigaye ari wenyine bamuremera ukuntu yakwiyumvamo ko atari wenyine, akagira umuryango twakwita ko ari artificiel. Ariko nk'umuntu uri mu muryango mugari nyarwanda, twakagombye kumva ko ari nta muntu wari ukwiye kumva ko ari wenyine. Ikindi ni ibyo ngibyo byo kuganiriza abakiri batoya bakigishwa. Hari gahunda dukunze guhura mu gihe runaka, yaba ari mu mavakanse ARG na GRG, cyane cyane ko aribo barimo abantu bakiri bato. Hari amahuriro baba bayarema ubwabo, ndetse tukanabahugura ngira ngo ibyo. Ikindi nubona nk'ahantu turimo kwibukira ngira ngo mujya mubona abana ba ARG, yego, ukuntu aribo bafasha abandi bafite abo ni ba bana twashoboye guhugura, hanyuma twashoboye guhugura babona imbaraga zo kugira ngo babe bifasha, hanyuma bakaba ubungubu basigaye bafite imbaraga zo kuza gufasha n'abantu bashobora kugira ibibazo. Ikindi ni uko tugomba kwigisha ko mu bacitse ku icumu cyangwa se abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi harimo n'ababyeyi n'abari kuba ababyeyi, hanyuma abo bose nabo dufata gahunda yo kubigisha, kubera ko nk'uko nabivuze ihungabana izi guhungabanya muri byose, noneho ntumenye n'imyifatire y'ikibyeyi iyo ufite iryo hungabana. Rero tugerageza kurinda ihungabana kuri ba babyeyi kugira ngo batavaho baryohereza cyangwa se mu bana bazabyara. Ikindi ni uko ngira ngo murabizi leta nk'uko bayivuze yashyizeho ibishoboka byose mu by'ukuri kugira ngo ihungabana rigabanuke, byaba na ngombwa tukaba twarikuraho. Nk'ubu twavuze muri kominote hari izo organizasiyo twavugaga GRG, ARG, AVEGA, ARCT n'izindi, ariko murazi ko nk'abajyanama b'ubuzima bari kuri buri mudugudu. Kuri buri mudugudu buri muntu wese afite ubushobozi twamwigishije bwo gutega amatwi,
yego gutega amatwi bitari bya bindi byo ku byo kumva umuntu akuganiza ariko bafite uburyo bashobora kumenya umuntu ufite ihungabana ndetse bakamufasha kwimenya hanyuma bakamufasha no kugira ngo abe yagera ku bufasha hakiri kare hari ikintu Leta y'u Rwanda yakoze kidakunze kubikorwa n'andi ma Leta yego ubu ngubu mu masante bisante hafi 80% tumaze gushyiraho abantu b'impuguke mu by'ubuzima bwo mu mutwe bafite ubushobozi bwo gukemura ikibazo cy'ihungabana ndetse n'ibindi bibazo byo mu mutwe kuba rero 80% z'ibigo nderabuzima birimo abapsikiyatiri n'abapsikologi ikintu gikomeye ni ukuvuga ngo umuntu ufite ikibazo cyose kimuhungabanya cyaba ari gishya cyangwa se gishamikiye kuri iryo hungabana rishingiye kuri jenoside yakorewe abatutsi bifite umuntu ushobora kumufasha hafi ye yego murabizi ko ku bitaro byo harimo abantu abakozi bahagije iyo umuntu n'ibikoresho bihagije yaba ari ibikoresho byo kumupima yaba ari no kunywa imiti yahabwa icyo gihe ikindi gikomeye twaha n'agaciro cyane kuba buri mwaka twibuka burya nacyo ni igikorwa kibavura kuko nk'uko nababwiye ihungabana rituma wigunga ihungabana rigatuma wihunza n'abashoboraga kukugirira neza cyangwa se kugufasha ariko uburyo dusigaye nk'abanyarwanda duhurira nko kuri stade yaba ari abarokotse jenoside cyangwa se n'abatari mu urwo rwego ugasanga twese duhuriye hariya ibyo ubwabyo birafasha ari byo dushobora kuvuga tuti ni community healing hari uretse n'ibyo navugaga bisa naho biri muri minisiteri y'ubuzima Leta y'u Rwanda ikurikije n'inzego zinyuranye yaba nko muri MINALOC bafite uburyo bafasha abantu bafite ibibazo muri mini bumwe bafite gahunda yo gufasha imiryango yose ifite ubushobozi bwo gufasha abaturage aribyo bita community healing kugira ngo tuvure umuryango aho kugira ngo twite ku muntu gusa ku muntu ku giti cye umuntu kubaho umuntu aba kubaho ni ukubana yego agomba kuba afite abantu ushobora kuba uri muzima cyangwa se ihungabana ryawe ariko waba muri community ihungabanye ko tubyumve neza ko uretse kuba jenoside yarahungabanyije abantu ku giti cyabo yahungabanyije n'umuryango ndetse idukuramo n'ubumuntu n'ubunyarwanda uretse ko twagize amahirwe kongera bukubakwa kongera tukubaka umuryango ndetse tukubaka n'ubunyarwanda ibyo ubwabyo ni ibintu bifasha ko byanze bikunze abazadukomokaho bo bazaba bameze neza iyo ugereranyije umuntu wavutse muri ibyo bibazo n'uwavutse n'umuntu uri kuvukira muri ibi bisubizo reka ko bifite icyizere cy'uko n'iryo hererekanya rya turoma rizagerageza rigahagarara kuko dufite iyo mekanisme yo kwita ku kuvura umuryango muri rusange nubwo wenda abantu batabibona benshi batabibona gutyo ariko nuko twita kuvura umuryango muri rusange umuryango nawe ukishakamo ibisubizo ku buryo uzavura abanyamuryango ngira ngo hari n'indi gahunda dufite ya mvura nkuvure aho twigisha abantu aho kugira ngo bategereze abaspecialiste
weho amenya ibibazo byanjye ariko ngita nibi no kubibazo byawe cyo byamugenza aho nange nkabwitaho izo gahunda zose nizo zifasha kugira ngo ihungabana dushobore guhangana nabyo hanyuma tuzagire n'igihe ndetse tuba mu gihugu kidafite ihungabana na gato. Dr. hari byinshi byakozwe n'igihugu, hari byinshi byakozwe n'ibigo bya leta n'ibyigenga bitandukanye, hari na byinshi byakozwe n'iyo miryango wagiye utubwira, ariko uyu munsi hari n'ibindi bigomba gukorwa. Uyu munsi wenda leta ifite imigambi irimo irakora kugira ngo ihangane n'ihungabana, na RBC ifite umurongo wayo, na GLG naje, imiryango yose iba ifite ibikorwa igomba gukora kugira ngo ihangane n'iryo hungabana. Ariko se noneho uyu munsi umuryango nyarwanda wo ugira izihe ntego? Umuryango nyarwanda umuryango nyarwanda ni ukumva ko twese turi Abanyarwanda, ko hari nta muntu n'umwe wakagombye gutekereza ko twasubira mu bintu byadushize muri ako kaga ka jenoside yakorewe Abatutsi. Iyo tubyumva gutyo, mu by'ukuri tuba dufite indangagaciro ishobora gutuma turwubaka, kandi biragaragara ko Abanyarwanda barimo barwubaka kandi babyumva gutyo. Icyo ni icya mbere. Ikindi nakomeje kubivuga, muri kominote aho dutuye, iyo twitaneho buri muntu akita ku wundi, ibyo nabyo ni ikintu gishobora gufasha. Hari umuryango mutoya uwo twavugaga w'abana, iyo bishobotse abantu bari mu muryango mutoya, abana, ababyeyi. Ni ukuvuga ngo rero buri muntu wese twakagombye kumva ko abantu bagomba kugira ubuzima bushingiye ko bagomba kubaho neza ku mubiri, mu bitekerezo, ndetse no kubana tukabana neza buri muntu wese akita ku wundi. Cyane cyane ku bana batoya ni ngombwa ko tugira uburyo tubaganiriza, nuko ibyitwa umwiryane, tukagira ukuntu tubigisha ko abana bagomba kubana neza, bakiga kubana mu mahoro, ejo hatazagira abana bakurana nka bya bindi twarigishijwe kera, noneho tukabigisha indangagaciro nyarwanda zituma Abanyarwanda bakundana, bagakunda igihugu cyabo, ndetse ku buryo bakwitangira kugira ngo bazacyubake, tukazasiga n'igihugu, tukazasigira n'abana bacu igihugu gisa neza, gifite amahoro, kizira umuryane, kizira ibintu byose byatuganisha ku byatumye abantu jenoside iza mu Rwanda igatera iryo hungabana n'ingaruka zaryo. Josia, ukurikije ibibazo abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi bafite, ni uwuhe mukoro w'umuryango nyarwanda kugira ngo ushobore